bazashiriramo mukokwete singurwana nimbwa se eh ibo yitarwana nimbwa none uru uwashoboye abantu hari inzu nyinshi zubatwe yagushije amafaranga mu kimino none inzu yemo niyo muyereye wo koko muri abantu babi uyu mwana arinze gupfa ndudufaranga yagushije kimino hari inzu nyinshi zubatse butse koko nukubera ikimuyishenye koko Amarira n'agahinda byari byose ku baturage batuye muri uyu mudugudu wa Rwankuba nyuma yaho Nzayisenga afashe umwanzuro wo kwijugunya muri uyu mukoke ufite ubuhaname butari munsi ya metero 50. Icyamuteye ibi ngo nuko yajaga kubita amaso igisenge cy'inzu yari yarubakiye nyina babanagamo ngo dore ko subabyara yabataye ikindi ngo akaba atunzwe no gusabiriza abahisi n'abagenzi mu mujyi we akaba yarishatsemo ubushobozi bwo kubakira nyina agatungurwa nuko ngo baje kumusenyera hashize igihe kinini no nzu kuko amatafari yarumye ise arasabiriza ni wa wundi ukunda utuburu uburi nyabugogo uri kuvuga ngo wampaye ijana kandi se nawe yarabataye ubugaraje amaze kuhagera abonye barimo gusenya inzu ye ahita yirukanka ahita asimbuka agwa mu mukokwe ntabwo tuzi niba ariho cyangwa yapfuye ntabwo tubyakiriye neza yihiringaga yarari gushakisha ubuzima sibyo papa yasabirizaga none we akoze iki cyo kuba yagera gute yafata ubuzima none baramuse gutamusenyeza akibinanga ni kwabwa byiza kuba gusenyera umuntu gutyo ibi ntabwo tubyemeye natwe twese nta muntu byanashimisha n'agatoya rwose Ese nitwubaka tukayabaka yabazitse tukiyahura igihugu kiba gisigaye hehe tuzaba twubaka cyangwa tuzaba twubaka abasenyi ubundi inzu ijya kuzamuka gute bari hehe bazashirira mu mukoko ndetse urwana nimbwa se eh ibo yitarwana nimbwa none uru uwashoboye abantu banavuga ko ikijyanye no kuba ari umukene aricyo bashingiyeho mu kumusenyera dore ko ngo inzu zubatswe hafi yazotse muri uyu mudugudu nta nimwe ifite ibyangombwa dore ko uvuye aho ino nzu yasenyewe muri metero 5 hari indi nzu yasenywe ngo yubatswe nta byangombwa ariko bakaba bakuye amatafari atarenze 3 ibyo abaturage bavuga ko uwifite atajya akorwaho uriya mwana wiyahuye niwe watanze amafaranga ejo bundi yo kugura amapine y'imodoka hanyuma imodoka y'umurenge wa Jari hanyuma mukumuheraho ejo babyiriwemo bashaka ahantu bahera kugira ngo babone raporo biranga none niyo bahereyeho basenya aje ahageze ahita yiyahura bivuze ngo izi nzu zose zubatse hano nta byangombwa zifite inyinshi nta byangombwa zifite inyinshi bagiye batanga nyine amafaranga bikarangira se amafaranga ahabwa nde bwo batanga nyemeza bwishyuza nta nyemeza bwishyu ziboneka hari igihe kigeze kibonekaho cya promosiyo ariko iyo promosiyo nta yo kubaka imidugudu twagiye dutanga amafaranga y'amasima abantu bakubaka hanyuma rero nje ntunguwe no kumva ngo uriya niwe bahereyeho nuko ari rubanda rugufi ngo inzu ye ngo ni ngufiya ngo ni ntoya ngo ni akajagari izindi zose za kajagari ngo nuko ari ibisenge umuntu yari hahase yubakira nyine none barayisenye niwa ngo bagiye gusubira mu baturage twongere twikoremo twongere dusa n'ibyo basenye ahubwo ababisenye niwe wagombye kubakira nyine iminsi imaze yaba yarubatse bitazwi baba barayisenye imaze igihe kinini none barayisenye ubu hari ibyo bashakaga birenze atabahaye nyina wa Nzayisenga mu gihe yari akiri mu mukoke wa Rwanzimbwa nawe agahinda kari kose avuga ati Imana ize kuba maso byibura umwana wanjye ntatakarize ubuzima nitwa Mukesha Imana Francoise ubwo rero nyine aka kazu nyine n'abantu bari baradufashije turakarundarunda kubera n'ubundi nakodeshaga n'ubundi nta bushobozi nuko ubwo noneho rero none baragahiritse umwana araje asanga nyine bagahiritse araza kuri moto araza nyine ahita yiyahura inzu mwari mumaze igihe kingana n'iki muyibamo tuyimaze mu mwaka aha haje kwiyambazwa polisi ishami rishinzwe ubutabazi risanga abaturage bari bishatsemo igisubizo cyo kujya gukura Nzayisenga muri uyu mukoke wa Rwanzimbwa barabunganira babasha kumukuramo agihumeka ariko biba ngombwa ko ngo hahamagazwe imodoka yo kuza kumugeza kwa muganga abaturage uburakari bubafata ubwo bafata umwanzuro w'uko bagomba kumwigereza ku kigo nderabuzima cya Gihogo turamujyana
Kabujyane nyuma yuko bakoze urugendo rwa metero zigera muri 30 nibwo bahise bafata Nzayisenga bamushyira mu modoka ishinzwe umutekano y'umurenge wa Jari kugira ngo imugeze ku kigondera buzima cya Gihogo yitabweho n'abaganga. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari k'Agateko waruraho kino gikorwa cyabereye yaruciye ararumira yirinda kugira icyo atangaza. Byatumye tuvugana na Ingabire Marie Immaculée umuyobozi mukuru w'umuryango ushinzwe kurwanya ruswa n'akarengane Transparency International Rwanda, ahashimangira ko kuba umuturage yakubaka mu buryo bw'akajagari atabishyigikiye, ngo ariko nanone ubuyobozi bw'inzego z'ibanze bwakagombye kujya buryozwa ibi. Senyera umuntu wari uko inzu yuzuye ibyo bintu rwose nabyamaganye kuva kera, kuko nta muntu nta noneho ubu dufite n'abamutwara sibo, abo rwose baturanye n'abantu bose babo muri komisiyo yabo. Ntabwo rero byashoboka ngo umuntu yubake yuzuze batarabibona ko ariho yubaka. Rero kubera ko nanjye ndashyigikiye na busa akajagari, ndumva uwo muntu wubatse abantu bose bamurebera, abantu bose bamurebereye uhere ku isibo ugere ku mudugudu ndetse n'akagari, bakwiye bose kubiryozwa. Ntabwo bikwiye kuba ibyawe wenyine, kuko umuturage hari n'ibyo ashobora kubatazerega. Icyo nacyo mujye mukibuka, ntabwo abantu bose bamenya amategeko n'amabwiriza icyarimwe. Nicyo gituma rero dufite ubuyobozi bwegerejwe abaturage, ni ukugira ngo badukebure. Uwo mwana ndahamya nkomeje ko iyo baza kumubwira mbere iyo nzu atarayuzuza ntabwo yari kwiyahura. Uyu mubyeyi yari arimo kwibaza aho araza kwerekeza, ari nabyo yatabazaga avuga ko yakagombye kwitabwaho n'ubuyobozi ngo kuko kwishakamo ibisubizo byababiriyemo umurindi wo gutuma umwana we ashaka kwiyambura ubuzima. BTN TV mu murenge wa Jari wo mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valensi Papi. N'umuryango wa Kabera Pasikari n'Uwimana utuye mu mudugudu wa Karambo akagari ka Karitutu umurenge wa Muhazi mu karere ka Rwamagana bavuga ko barenganyijwe n'ubuyobozi bw'aka kagari bwafatira inka yabo baragije umuturanyi wabo witwa Rusagara. Ngibi bikaba byarakozwe kugira ngo waburizwemo inka y'ubudehe yahawe uwitwa Mukamwambutsa nyuma ikaza kugurishwa, nyamara ubuyobozi bw'akagari ntibukurikirane iki kibazo, aho uyu muryango wa Kabera uhera usaba gusubizwa inka nyuma iyatanzwe muri gahunda ya Girinka igakurikiranwa hakurikijwe amategeko. Inka umufasha wanjye ntabwo nemeje nari mu kazi ayiragize umuntu ariko yabincishijeho. Uwo muntu yitwa Rusagara. Iyo nka yamuragije noneho honestif ubayingo bayihinduye ubudehe, kandi nawe ubudehe nigeze mfata njyewe nta nka y'ubudehe yigeze yongera mu rugo kuko yavuye hano ifite amezi ane. N'abaturage bose barabizi, uvuye hano ku Gatare ku Karambo hose wagenda ubaza wese yabigusobanurira. Muri uru rugo nta nka y'ubudehe mwaba mwarigeze mufata? Nta nka y'ubudehe nigeze mfata, no mu bitabo by'ubudehe umugiyemo ugasanga nta hantu nanditse mu budehe. Ubonye biri gutera inka irimo gusonza, inka yanjye nawe irimo gusonza, nibwo mvuze ngo reka mpamagare radiyo. Mvuze ko inka yanjye ivangiye yataha ikagaruka mu rugo rwayo. Zarananiye rwose, zirananira n'ubwatsi burabura, bumaze kubura umushumba nashaka uwo ari we wese yaza, bugacya akagenda. Noneho mpitamo iyo nka kuyigurisha. Mpisemo inka kuyigurisha, noneho naje kubiganiriza uwo mugabo yasaga nk'abo uhaba hano. Buri mu gitondo yabaga ari hano, nimugoroba yari hano akaminga. Noneho ndamubwira nti iyi nka nyigurishe kandi ifite amezi. Iyi nka ntabwo wayindagirira. Ati nayiragira rwose. Inka ko ari iyanjye yavukiye mu rugo rwanjye, ikaba ibyaye bwa mbere yabyariye mu rugo iwanjye, ubwa kabiri ko ari bwo ibyariye iwawe, kandi yaje ifite amezi ane. Inka yanjye ibi ya leta buryo ki? Njyewe hari gira inka nigeze njyamo? Nigeze nkugabira gira inka njyewe? Njyewe ndashaka inka yanjye yaturutse mu rugo rwanjye n'inka y'umuryango wanjye. Abari iyi nka ya gira inka bazayibazwa, ariko njyewe ndashaka inka yanjye. Kuba uyu muryango wa Kabera wararenganyijwe kandi bigarukwaho n'abaturanyi babo bemeza ko iyi nka kuva kera ari iya Kabera, nyuma ikaza kuragizwa uyu Rusagara, bagasaba ko yasubizwa uyu muryango wa Kabera. Ubudehe yatanzwe mu mudugudu utari uyu nguyu wa Karambo. Inka yatanzwe mu mudugudu wa Gatare y'ubudehe.
ihabwa n'umudamu wo mu Gatare witwa Mukamwambutsa. Inka y'ubudehe yahawe uwitwa Mukamwambutsa mu mudugudu wa Gatare atari mu mudugudu wa Karambo. Uburyo rero yayihawemo urabizi ko ziriya nka zigira amabwiriza, umuntu agomba kuba afite ikiraro ubwatsi bwo kuyigaburira kugira ngo bamuhe iyo nka. Yarayisabye arayihabwa, urumva. Nyuma rero yo guhabwa iyo nka ikamunanira akayihereza akayiha Kabera, nabyo ni ikindi kibazo numva twagakurikiranye kugira ngo tumenye uburyo inka yavuye hariya mudugudu wa Gatare ikaza mudugudu wa Karambo igahabwa Kabera. Numva ikindi navugaho nzi mu buryo inka ya hano ya Uwimana yaragijwe Rusagara. Rusagara ubwo rero yahawe inka n'uyu muryango yego, atari iyo ngiyo y'ubudehe, kuko numvise inka ari ebyiri. Iy'ubudehe nayo iba kwa Rusagara, niyo Uwimana yari yamwe yamuragije, urumva. Ubwo rero natwe twifuzaga uburyo inka y'ubudehe yabanza ikagaragara na ko iya Uwimana yayihabwa, kuko ntabwo ari iy'ubudehe. Ikibazo ni icy'ubuyobozi bubi. Iyo bitaba ubuyobozi bubi kiba cyarakemukiye mu nteko. Twese twari turi mu nteko, hanyuma turagenda tugezeyo inteko baravuga, mbega uramukobwa aravuga, amaze kuvuga ugitifu wacu niwe wahagurutse aravuga ati aba bose baje kwinda iki? Ni jye wamubwiye nti twaje kumva urubanza rwa mugenzi wacu, ngo mwebwe nimuhaguruke, ntimushinzwe kuri hehe, mwebwe nimuhaguruke. N'akagari yagitekeje ngo ukinanire, wabonaga bagenda bagikingakinga biratuyobera natwe, ku buryo n'inteko y'akagari yagitekerejeho aba bavandimwe bahageze dushatse kukinjiramo, ubona igitifu avyanga ati reka tucyohereze ku murenge. Ni mu gihe ku murongo wa telefone umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Karitutu Dukuze Umuremyi Donata, aba baturage bashyira mu majwi ko ari umwe mu batuma ibibazo bidakemuka ahakana ibivugwa nabo, nyamara ibimenyetso bigaragara. Ibyo barakubeshya. Nuba ngo ikibazo twaracyakire kandi twanakigiyemo. Iyo bavuze ko tutakigiyemo baba babeshya, kuko twamaze kugiha umurongo. Rusagara yahakanye ko nta nka bamuragije, tubonye ko nta bimenyetso bose bari gutanga, bose umwe avuga ibye n'undi akavuga ibye, turabangura icyo kibazo kijye mu bunzi, abunzi bagikurikirane, umwanzuro uzavamo niwo dutegereje. Ndumva gihari icyo ngicyo nakivugaho ko kukijyamo ko twakinjiyemo. Kuba inka y'ubudehe yaragurishijwe, nyamara ubuyobozi burimo n'ubw'akagari ntibubikurikirane, ahubwo bakaba bari gushaka kugwatira iyo Kabera yaragije Rusagara, bikaba byatuma hakibazwa byinshi ku mikemurirwe y'ibibazo muri aka kagari ka Karitutu. Frigence Mubashankwaya, BTN TV, mu kagari ka Karitutu, umurenge wa Muhazi ho mu karere ka Rwamagana.